se wa mwana yagiye kuko niko wacyana waje ukampereza intebe nkicara hapanze we have this tanira namazi yo kunywa Semuze nkubaze ko bavuga ko umwana utaganira na se atamenye ibyo sekuru yasize avuze ukaburi kwanga gupfa nzagende pfe kuganira na viye azabimbwira se ari giye utenera wana bimubwiye iki cyanara nese ubwo ushatse kuvuga iki vira hano kandi shawe maze kukubona vira hano usanga papa wawe genda sanga so ubwo uramubaza umubaza iki ushaka ko mfa none Saza byiki giye kuko kirakare kurasubira nta nari nyibwije ukuri turabona nzajya kubaza papa gute ibintu yakibwiye icyamubwiye atara kitarapfa ariko buriya wasanga mwegeye yabimbwiye ariko ubundi ntago wajya kubaza ko byaganiye na se satarapfa nibibaho cyangwa nzarunika imyaka 80 bigijije ni mikeye Jesus is Lord kira cyana ku kiba kwa sekuru ngo kijya kwishurira funka ako nge numva gucyara munane ariko ninge fata salama dani mera rios ubusha uvuze ngo dani utangiye kwa koroskop mwizi na sha apana uranyibukije pe Ejo nkigera ku ishure kansanga abana bakomanye bakomanye amenyo barambitse hasi umwe yamanitse undi baza se shango bari bapfuye iki babari rumbaze mbabari rumbaze bomba clan ko kutambaze se vuga ibyo uvuga shavuve hano nta mwanya mfite wo gutakaza ugize ngwi nako papa uzi icyo bapfuga ngo nuko umwe yatutse undi ngo niyimbwara ubusaba nkututse ngo urakabwa warakaraviye ugize ngwi nyumvira inyana yimbwa hano Sinabivuze. Nabivuze ngo ntiwarakara. Ubwo niba ndi nyana yinga urakabwa nge ndakanyana. Papa rwose ndeka wenda betanya no gushakira umwe bwatsi mbi umwana mwiza koze no kuri ukuniga